Nshuti muteza amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa Ibikomere tugendana. Wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'indamutsa. Ese mvuge ngo iyi n'indwara? Mvuge ngo ni cyorezo se? Iyo numva makuru numva bikabije kumva umuntu ari umubyeyi ntagira imbabazi z'uko yabyaye agasambanya umwana akwiye kuba byaye akamwicyura ubuzima muhereye uwo munsi. Imigambi y'uwo mwana ihagararaho ibyamukoreye bikamukurikirana yewe bishobora gukurikirana n'abazamukomokaho. Namwe bana b'abakobwa mwiterwa ubwoba ngo muceceke mutinye gutunga agatoki uwo mubisha. Wibiceceka bivuga hanwe kandi nawe ubona ubufasha amazi atararenga inkombe. Nimukurikire umukino. Mfite ubwoba bwinshi muri iki. Ubwoba bw'iki? Sinzaho mpera umwana wanjye mubwira ukuri. Mukamurenge, wafashe icyemezo ugifashe. Kararisa amaze kuba mukuru. Ugomba kumubwira dore igihe yahereye kubaza uwo mwabyaranye ugaceceka. Yowe, simbizi muri iki. Ese wabimvugiye? Ko mfite ubwoba ko Kararisa yitanyaga. Ego mana, urabyivugira mukamure. Mbe Karari! Karari! Karam! Nurarangiza kwandurura sha? Ego, ese ubwo nanduruye muri hehe? Siko warangije. Nabirangije kare. Ahubwo nashatse no kubegera ngo numvize ibyo muvuga, nibuka ko mama yabimbujije. Cyangwa no hano umwana wanjye gira hino tuganire. Ariko mama, uyu munsi niwe mbona ukonje kandi nta mvura yaguye, urarwaye? Ntabwo ndwaye mwana wanjye. Karari. Karami. Usanzwe ubona nza kurara hano se? Nabyo byanyobeye. Uretse ko nagize ngo uje kunsezeraho kuko ejo nzajya gutangira akazi mu mujyi. Yoo, ese mama ejo uzatangira akazi? Karari. Karami. Ndagukunda mwana wanjye. Mama, ugurishwe n'iki? Uzi ko wagira ngo ntuzongere kumbona? Ariko nitwavuganye ko ibyo kurira bitarimo mukamure koko. Babari Karari. Karami. Wakuza nkubwira ko ntagira umuryango. Ariko umuryango ndawufite. Mfite mama n'abavandimwe bane. Iwacu ni mu majyaruguru y'igihugu. Kuki batagusura cyangwa ngo tubasure mama? Nuko turi abakene. Oya, ntabwo ari yo mpamvu. Ubwo umbwiye ko ufite umuryango wenda uraza no kumbwira data. Ihangane mukamuri, ihangane komera, ihangane mama. Dore utumye n'umwana ari babari. Ndakuwa kandi ndagukunda, ndabizi n'ujya ukunda kumubaza data. Mukamuri ihangane rwose, ndabizi uko umuvuzi urarira. Mukamuri uhitume umwana arira cyane. Kari, uyu mugoroba niyemeje kukubwira amateka yawe nanjye. Umenye nyoko mukamurenzi n'inkomoko ye. Umenye impamvu tuba hano mu burasirazuba, umuryango wanjye uri mu majyaruguru. Umenye impamvu mpora ku miti. Ihangane mukamurenzi. Mama, niwambwe kurwara igifu. Kari, karami. Nagushyizeho imbaraga zanjye zose ndetse n'ubugingo bwanjye ngo wigure muto. Ngize amahirwe wa muganga wiga neza uko nabyifuzaga. None ubonye akazi ku myaka ya 23 y'amavuko. Ukabonye kuko wize uri umuhanga. Nahoraga mfite ubwoba ko nagusiga ntaho uragera. Kubera ibyo naguhishe ngiye kukubwira, nanze kukubwira uri muto ngo udakuru ubabaye. Ibiki mama ashaka kuvuga tante muri iki? Andi ndwara mama rwaye itari igifu. Humura aracyakubwira Karari, humura. Si ndwaye ariko hari icyo tubana gituma ngomba kunywa imiti buri gihe. Mama mbwira we ntera ubwoba urwaye iki? Karisa mwana wanjye. Karami. Njyewe mama wawe. Navuye iwacu kuko nafashwe nasambanijwe n'umucuruzi w'urwo iwacu. Nihangane kubimorera yamfatiye icyuma ku ijosi. Arambwira ngo niwibeshye ukavumvura ngo uravuga ngo nzaguca ijosi ngufate lisansi ngende ntwike nyoko n'abavandimwe bawe. Natahanye ubwoba ndaceceka, maze kumenya ko ntwite nabuze aho ndigitira.
cyane ko mama yari mu rukoro ukomeye kumva ngo umwana we yatwaye inda kuri uwo musozi byari kubari kibazo yangane mwana wanjye nasubiye kuri uwo mucuruzi wanteye inda urumva karari ndamwinginga ngo niburamo amafaranga nkureme inda kuko nari nzi ko mama narimenya rukunyita kandi atazemera ko ibyabaye nta ruhare nabigizemo nubwo mama ari umurokore ariko agira amahane cyane ntiyari kwihanganira ko musebya mu itorero ari no mu bayobozi baryo ngane n'ukuri mukamuri iri banga imananye igihe kirekire ndabizi ihangane rwose ni uwo mugabo yamaye amafaranga 50,000 ngomba kubikoresha nkuramo ariko akanyereka cya cyuma gityaye n'akajerekani ambwira ngo umunsi waguze bizakubaho n'ukurimbukana n'umuryango wawe kumva nakubeshye gukuramo inda byarananiye mpitamo gutoroka ndarorongotana n'ishuri kandi nari natangiye ayisumbuye nta ntazi yonje muregerwa iyo kabyara iyo karama niwe nahingukiyeho maze amicumbi mu rugo rw'atazi ikibazo mfite kuko sinahise mubwiza ukuri numva mwana wanjye karari hata namufashe nikenereye umwana w'umukobwa unkorera mu rugo ntazi ko anatwite mu guko nabanye na Mukamurenzi abiwanje kugeza kubyaye ariko nashaka kumenya uwo mugome uwo mugabo waguteye ndagufashe ku nkuru iyo nyamaswa yambyaye yashakaga kuwapfa ndashaka kumumenya ni Diane yeyo nyine se ko yatanyanduje virusi itera sida mwana wanjye yagiye ko mwampamagaye chef. Oh. Pardon, mbabarira Philippe. Ni nero mbanje kurangiza kugira ngo itancika. Eh. Okay. None ndahugutse. Okay. Akazi karagenda se? Eh, karagenda nta kibazo. Nta kibazo? Eh. Niba ari wa mukozi mushya tugomba gutangirana mu mushinga mushya utaraboneka. Ayego nyine. Eh. Uzi ko mugomba gutangira ibikorwa mu cyumweru gitaha. Kandi watsinze kugeza ubu ngubu nafata telefone ariko ninabwiye ushinzwe abakozi ngo mubivuga nimufata umwanzuro kuko murumva akomeje kubura kandi ibikorwa by'umushinga bigomba gutangira mu cyumweru gitaha dufite amahugurwa urumva we ntiyahugurwa uhabaye wakabiri afite amanota afatika se yewe yaramurushije cyane pe okay reka twihe iminsi itatu naba ataraboneka tuzafata uwa kabiri nta kundi nanjye ndumva nta kundi byagenda hari ubwo umuntu yibuze amahirwe rero nk'uko yatekereje ati gukuraho telefone azi ko hari ahantu yakoze ikizamini asaba akazi koko byihorere hari abana baba baravutse iwabo bihiye bakitwara uko bashaka yewe wa mugani kuri iki gihe arangiza abatazi agaciro k'akazi uwo mwana ni umuhanga pe urabizi impapuro zabo nta mazina ajyaho ariko yabonye amanota meza pepepe n'abamukoresheje ikizamini baremeye numva rero ko umwanzuro ari uwo nguwo nawe genda ukomeze utegura amahugurwa murakoze muyobozi mbere yuko ngenda ndashaka ko tuganira birambuye muri iyi minsi natekereje byinshi ubwonko bwanjye bwarazengurutse cyane pe icyo umaze cyose ndagusubiza karari kandi ndakubwiza ukuri mama ubwo umucuruzi yaguteraga inda wari ufite imyaka ingahe imyaka 15 nubwo nari ntangiye umwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye kuko watinyaga mama wawe cyane ku buryo watinye kumubwira ibyago wahuye nabyo ngo nibura uwo guhemukiye akurikiranwe n'amategeko ahanirwe n'ibyo yagukoreye nk'uko nabikubwiye mama wanjye ni umuntu ukaze cyane buri gihe yaratubwira ngo ubwo rero bwapfunduye amabere bugiye gutangira kwishinza ku bahungu kandi ubwo akabikubwira ari uko akubonanye n'umuhungu mwigana ariko mana yanjye kuki ababyeyi bakunze gukora aya makosa koko kandi karari kuri iyo myaka ndakubwiza ukuri ko ibyo mama yatubwiraga nari ntarabitekereza
nafashwe ku ngufu bana mu kugura umunyu kandi nagiye nanga kuko nabonaga imvura ikubye ngeze imvura irarindimuka abamaye agatema ngo nicare akomeza kwitora toza mbaza utuntu tw'amafuti ambwira utugambo tudafashije ngo ndi inkumi nziza n'ibindi ntasubiramo agira cyo kubitaho urujya nkorera amahano yankoreye nawe urataha uraceceka nari kubihera ko natashye ngahita ndyama nkamara iminsi ntasohoka mu nzu mvuga ngo ndwaye umutwe uze ko numva nifuza kujya kumushakisha mama ntiwamubona ngo aho murigirwa amenye ibyanjye yaramfashije naramurangiye neza kuko nashaka guhinguka mu maso ya mama narabyaye agenda wenyine agenda baririza asanga uwo mugabo yarapfuye uyapfuye ataryoshwa ibyo yagukoreye nuko byagenze yari afite abandi bana se umva yari umugabo ukuze yaraje urwo iwacu ari umwimukira uje gushakisha imibereho niba yaranabafite yari yarabasize iwabo uvuga ko ufite abavandimwe muri iyi si ariko simbazi n'abandi bantu kubera amakosa y'abagabo b'abahemu basambanya abana b'abakobwa erega ubwo ntiyagufashe ku ngufu kuko ntimwasinganyaga none se mama ko ufite iyo virusi itera sida njye wabwirwa n'iki ko ntayo navukanye ubuse kwa muganga bakimenya ko nyifite ntwite batangiye kunywa imiti maze kuvuka se bakubwiye ko ntayo navukanye kangane mama nawe umaze kuvuka hari indi miti baguhaye yo kugufasha yewe n'igihe nakonsaga barayiguhaye n'igihe bambwiye nagombaga kugucutsa naracyubahirije ariko gusubira kugupimisha nyuma narabitinye kuko natinye ko wayigusangana nkiyahura nkagusiga uri imfubyi nabonye abaganga bashobora kunkurikirana muri icyo gihe ndacika ngaruka nyuma mama none si ubwo kunoye ubwoba ko ihangane ariko izo boti zawe wazambaye ubanje kureba ko zisukuye hakizima ntabyo nigeze ndeba nanjye nzikuyemo ngira isoni hanyumvira de kandi matara naramubwiye ko uyu munsi kwa gatanu ujya mu murima no mu nka aba agomba kuzigutunganyiriza matayo se akaba yabyibagiwe yewe nakurangaranye ndabizi dizi reka nkuzanira agakonje ubanze ugutumire ubu no mu gikoni bigiye gutungana yewe nabona kagira vuba mu kijoro reka cyangwa urashaka gupfakazwa n'icyakasha reka ntibikabire isubize kuri kure Hadi bakalım ben onu. Kuat inse se. Wasanze bu başımda ne matungu ara mahoro. E ne acı var zıda? Hmm. Ahu gire matayo. Akure mu modoka ibitoki n'imyumbati nazanye nasanze nta kibazo rwose kuko iyo ngiyo mu nzu uri rwose mba nahuriye n'abandi batunzi baje kureba inka zabo tukaganira nyine nawe urabyumva ibikomerezwa byahuye nuko ye muri ibikomerezwa kuko naho ubundi twasanze ari amahoro ni byiza maze iminsi numva ngo abantu bapfusha amatungo cyane nanzita ubwoba rero izacerega zihoramo umuganga umuganga wose azihoramo nubwo adashobora kuvura urupfu ariko azitaho da azitaho rwose azitaho ndetse rero wasanze umuhungu wawe wari bwagitsimbura ikirenge hano ni ukuri murabiranye firiberi se cyangwa yiberi firiberi da firiberi se kwaba hano hari ubwo urarutamubonye se kumbwiye ngo umuhungu wanjye kandi bombi bakaba ari abanjye ni firiberi rero yagutegereje ngo yaragukumbuye none muranyuranye amva mbese nagenda ntiyamaraga icyumweru atageze ahangaha none n'ukwezi asigaye akumara yewe nawe ngo ntabwo ari we ngo ni akazi kamubanye kenshi
hari umushinga bamushinze gukurikirana. Ku buryo niwe hataha gake cyane abagiye gukorera mu cyaro. Yewe iwe si wagira he arahagira. Abure kurongura akomeze yiruke mu kazi kizajya kubona kibone cyazanye uruhara kikiringara ngagusa. Nabimubwira kandi mama ngo nayanje. Abasore bubuye. Ubundi buriya kurora bonye ntibibabangamirana. Igihe cyo ntitaragera. Umva nkubwire. Mukesharo. Jewe nta kubeshya rwose. Sinari kugira imyaka ngiye Philibert nyiringara ngumba ishobore. Nuko ntari kugukundira. Ok, je vais vous montrer comment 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 je vais vous montrer katuma tugenda tuvuga byinshi sha amaganije rwose mara mugenda muri benshi ariko muri bo harubonye bayesonga uzi ko harimo umukobwa dushobora kuvina hatuvuga tukagira iyo tugiye ataravuga koko ubwo umuntu ashejekanye iki byaranyoye pe kandi iyo tugarutse ni wa muntu uhita utanga raporo y'ibyo yari yagiye gukora igihe hari abandi nirukaho kugira ngo nzibone abanyamana nubwo batavuze abahugiye mu kazi songa sinkubeshye kushika ko bintera ubwo ndashaka kumucokoza ngo tuganire akifata ntagire icyambwira uzamuza na Philibert nzamukuramo amagambo yose abiti kandi ukuntu akora akazi neza satavuze mbona Cyprien ashobora kumunyambura mu mushinga wanjye akamushinga ibindi pe kandi yabanyishe rwose uzamubwire rero agabanye gukora neza fashasonga waba uyo umuntu ukabwira ngo agabanye gukora neza kandi biguhesha amanota ubuzi ko ni hazo ndi mushinga mfite amahirwe yo kuyobora kubera iyo mpamvu none ko azamukwambura Cyprien buriya ni umuyobozi mwiza ntiyabikora tutabiganiyeho rwose cyangwa mugira abayobozi beza mujya inama mbere yo kugira icyo bakora uwakwereka banki nkorera umuntu arabyuka aje kukazi akasanga uri mwohereza kujya gukorera runaka atarigeze bimenyeshwa ariko ibyo bintu ni bibi byihorereje abaherutse kwikora mugenzi wanjye baramujyana umugore wari hafi kubyara mbega ni nk'umunsi bakujyanye Solange yaza kugusura akasanga hangenge uzagira ute Philibert uzibeshye sha Solange wanjye twamuka kandi anyizera ko kuma gutwara byakoro ubucuti bwanjye nayo bwarangira kuri Solange Philibert umva rwose niko ndi umwana n'ukuntu kumugeraho byangoye rwose bimvuna wigaramiye sha witonde ugiye kuvuga ko nta ruhare mbifite waze kugiye gakumi yego wacyano umva mbese nta nama nakugiriye cyaje yagiye kugukatira sabiva sinjye wakwigishije guca bugufu gasaba imbabazi sinjye wagutoje kugabanya inzoga yego bose baramfashije ariko nyine ubu nimugeza mu rugo nzagushimira ariko ngira ko nancumbikiye mu nzu yawe wibakiye bityo sinkodeje nkabasha kurunda urundi byondo tuzatura ewe ibyo inshuti zifashanya byo ni byinshi songa nawe kubana nanjye byandinze akajagari k'abakobwa hari abazaga ntibashake gutaha ariko no kugira nawe ugahitamo Philibert nukuri njye na Solange ntituzagusigaye intera y'umwaka gute se nyine kuko duteganya kubana mu mwaka utaha nibura nawe nkukurikiye uzagerageze rwose ufite umukobwa ukunda atari bari binyereka ejo kambwira ngo wabivuyemo urabona nta kigenda nizere nde nemere nde nemere nde kose bavuga kimwe umise ubuze sha umuhanzi waririmbye iyo ndirimbo yaririmbye atitegereje sha ongera uririmbe sha buryo uzi ko uzi kuririmba Philibert urabivuga se urabizi ntubizi se babiri bose bamaze kugenda nari nzi ko ari njye turi kumwe aho mbona nshuti yanjye waba warahari ndabizi ko hari kandi sindasaza abantu mu buriri ukiyorosa koko ntabwo ujya kurya ntabwo ibyo nshaka umukuru ugenda werere mbabarira ubyuke tujye kurya Clarisse umukuru ndwara ndetse nkiryamira ko ari wowe wankoze mu nkovu mbaza byinshi mbabarira nshuti yanjye numvaga nkeneye kukumenya neza
ko guceceka kwawe rwose byanteraga ubwoba ntazi imvano yabyo. Impamvu ntajya nemera ko hari umusoro nkunda wayimenye rero ngaho jya kurya n'iryamire. Igihe rero nanjye ndyamye ubwo nawe nyigiye. Waryamye mu buriri bwawe se? Ndashaka kukwegera mama, mve ko hari umuntu muri kumwe. Urabwirwa kubera njyewe. Tubabarane n'ababaye twishimane n'abishimye. Gusa Clary, ndashaka kugushimira ko wamfunguriye umutima wawe. Nibura ndabona wumpera nkugira inama. Inama wangira yamvura igikomere mfite yaba imeze itumuku. Icya mbere inyamaswa data ntiribuze ukwe ngo byose ibyo yakoreye mama umunsi musambanya ari umwana w'imyaka 15 ikamutera indi ikanamwanduza virusi itera sida. Niba naranduye ntibiri bumvure. Urabizi se Clary, ibikomere abantu benshi barabigira bakabiterwa n'impamvu zitandukanye, ariko nshuti yanjye nyemerera ngo uherekeze ujye kwipimisha kuko ushobora kuba ufite ubwoba bwose utaranayivukanye. Oya mbimenye byaba ari bibi umuko. Umenye se ko ntawe ufite. Urumva mama yagerageje gukurikiza amabwiriza yose yahawe no kwa muganga ariko arangije nawe atinya gusubira kumpimisha, kandi imiti bamuhaye yarayimpaye neza. Ariko se abaganga bamukurikiranaga bo koko, kuki batamushakishije hose ngo bamwigisha gupimisha? Mama yari muto niyo mpamvu yagize ubwoba bwari ubw'abana pe. Umuntu wabugize akajya kuba mu mujyi ahunga kumenya uko umwana we ahagaze, ubuzima bwo mu mujyi rero nabwo bwaramukubise agarukana n'umwana we. Ndabizi neza ko iyo umuntu amenye ko afite ubwandu bwa virusi itera sida kandi atwite agakurikiza amabwiriza yose ya muganga, igihe cyo kubyara akabyarira kwa muganga, agafata imiti ahawe akayiha n'umwana, mbese kubahiriza ibyo yabwiwe byose umwana ntiyandura. Mfite ingero nk'eshatu z'abana batanduye kandi ababyeyi babo bombi baranduye. Umuku reka niberaho, nzakora akazi kanjye kugira ngo nkure mama mu bukene arimo. Umara umubabaro yagize ubundi nta hazaza ntegereje. Clarisse nshuti yanjye wambabariye koko. Nuko mugenda se buri gihe basha? Ntawuvugana n'undi? Abashyushyarugamba bashutse uyu munsi ko bagiye mu yindi modoka. Jodone, Chantari na Pierre abo nibo bajyaga badususurutse. Yewe batumye tugenda dusinzira rwose. Cyane ari umuyobozi rwose twajyaga gukorera mu ntara ntibimenye uko tugezeho kubera urwenda. None mwebwe buri wese yambaye ibyo mu matwi, ntawuvugana n'undi. Ariko ntabwo ariko tugenda buri gihe da. Kugira ngo twereke bose ko tujya dutarama rero, ubu buri wese agiye kuririmba indirimbo azi na shoferi araririmba. Imodoka ye ntaradiri niko bimeze rwose. Hanyuma wumvise Clary, kurama ekuteri di nawe uraririmba indirimbo iki we? Ariko se Clary, najyaga ngira ngo mu biro niho utavuga naho nabo mugendana ntujye ubavugisha. Avuga icyo abajijwe ubundi agapfuka amatwi ngo atumve ibiganiro byacu. Clary, ubu tugiye kurimba kandi niwe ubanza kuririmba. Ntashaka turimbe yumvaga yapfutse amatwi. Kuri murampamye wagira ubanza kugira ngo nze kubona aho mpera. Izuba rirarenze ngirimwe y'abashumba, inka z'iwacu ziratashye, abiriyo bari nyakura, abimuhira bari hanagura. Icyuya mu gahanga dore umusura agiye, icyuya mu gahanga dore umusura ashize. Hakurikiyeho Clarisse rero. Mana yanjye we, ubu se ndaririmba ihe ndirimbo koko? Nyemerera nkomeze iyo watangiye Philippe. Icyangombwa ni ukuririmba. Ndariko wabuze ariko iyo ariyo yose. Ukwezi kuracanye, inyenyeri nazo ziraje, ikamba ryazo rirazisanga,
Ira sabajira kwijuru ryiwanyu mu kirere kiwacu ndagiye nokuri niko kabyino ngaho sejya mu nzu dore imbeho ni yose kenufata agapira utinge mu gatuza ndashaka gushimira shefu wacu Cipriani rwose nuko bitashoboka twajya duhora tujyana kuri terepeti ku mwaka tumaze dukorana Clarisse tugendana hari ubwa mbere tubonye aseka umukobwa wa bana we wenda ajya mubona se abantu b'abasazerwa baba bazi kuganiriza abana ibyo rwose ngo wasanga mumubwira ibitamunezeza ndabeshya Clari uziko nkanze muri ahubwo usigaye wivugisha ma navuganaga n'umukobwa wanjye ese mama numvaga wivugisha niko kugenda buhoro ngo niba insinga zasimbutse menye uko mbigenza da usingisaze muri gihe ndamahoro ndatuje rwose ntibikabeho mbwira sedi umwana akubwiye ko yipimishije uramenye uramenye ibyo sinabimubaza kubera ikizi gusa turavugana nkumva umwana wanjye arishimye ameze neza sinshaka kumusubiza inyuma amubwira ibyo bintu rwose ariko ratamureke buriya niyumva ari ngombwa azijyana ko yamenye ukuri ikindi ubu ndakora ku rukuta amatara kaka ndagenda mu nzu nyerera nk'abandi kubyara we kubyara ariko tekereza mukamure tekereza ko kuyo wikora mu nda ugakuramo inda ya Clarisse wari kuba ufite igikomere cyo kububana na virusi itera sida waraniyiciye umwana ibyo wibinyibutsa muri gihe kwawe ariko zigisigaye ndakumva nuko nzatinyuka nkajya iwacu nicyo nashakaga kukubwira mukamure uzagende rwose ujyane n'umukobwa wawe Clarisse maze mama wawe arebe ukuntu ufite umukobwa mwiza mu ngana sha turanga nabyo ahubwo nzanabaherekeza mukamure nukuri nzaguherekeza tujyane iwanyu rwose yewe turarongera arampamagara mwitabe disi we mwitabe umubwire ko tunamukumbuye cyane nawe wabuze ibitotsi mukuru sha ibyo wambwiye byatumye mbibura ubuse kuko ndabyitwara muntu mukuru urumvira ijwi ry'umutima wawe nyine ariko urumva uburemere bw'ikibazo cyane erega Clarisse n'ukuri nanjye ndi umusore nagukunda sinamurenganya rero hari icyo utumva ariko kuba yeruye akabikubwira ngo kandi Clarisse ndagukunda nuko bimaranye igihe banze unyumve yewe nanjye iyo ngize ibyago akaza iruhande rwanjye kuko hari ukuntu abona utarangije ibyo wagombaga kumuha akaza akicara iruhande rwawe ngo mubikorane yaje iruhande rwanjye rero umutima wanjye ugira utyo ukadeha nkuvugiye kumvamo nibyo kandi akabona ko nabuze amahoro akagira atyo akamfata ku rutugu ambwira ngo ntuze nta kibazo azi ko ari ukumutinya maze nkumva we ari ukumugusetsa iki umukobwa wanjye yarakuze ntiyabimenya we ntumbwire ko ari ukumukunda umuku kuko nahita ndeka akazi mwigendera ngo akareka se bwo bikagenda bite sinemerewe gukunda umuku simbyemerewe simbyemerewe pe no gukundwa simbyemerewe ntese niba yarakubwiye ngo aragukunda ukamusubije ko utabyemerewe nabaye nk'igicucu gusa Clarisse rero mbona wihora ubusa icya mbere wanze ko tujya kwa muganga ngo wimenye ugiye guhitamo kwiyicira amarangamutima wiyice nayo undi mwana kandi igisubizo gihari sinjiza umukuru urumva ntatekereza neza ha nihusha fede hajya ngo pe neza neza wamwumvise mama iyo akubajije atyo nyine umenye icyo akubwiye niba rero rwose nzagaruka hano ari uko namuzanye
Ariko se mwana wanjye ndagira mumbwire. Utegereje kumanza kumera amahembi. Yewe nge singi mubaza hakizima. Naramuretse rwose kuko yarandakariraga. Ibera gira cyo rwose tubona tuzaniye umukobwa mwiza w'igitego. Ngire ngo agiye kugutera ishari. Ndabona byo byacyokaje. Mukabyaramo. Iberi ni iberi. Na Filiberi. Kuki mushaka ko mpuka mwanditse nkitonda? Nakurikira ata mwana wanjye. Aho kumuzana ejo tukumva ngo mwatandukanye wabanza ugashishoza. None. Umukejoro. Ushyigikiye Filiberi yuko ko? Reka yitonde. Tangura iganiriro. Papa, umukobwa nkunda arahari. Nzamubazanira n'ibitungana neza rwose. Reka Hakizimana ntuzi ibyo uyu mwana yahuye nabyo. Nibikiza. Nawe buka umukobwa bigeze guhararana akaza hari imwe kabiri gatatu rwose maze kumukunda nziko azambera umukazana nkayeba wenyine se niba biri mama ndi namenye ko nshenga ntaramuzana hano ngawo ariko giye wugeza nyina bose nana mukunze rwose iyo bihira umuhungu wawe ko yari yamukunze se wari kurenza wiki twari kubiganira wogi na Philippe umva rero papa hari umukobwa nkunda ndamukunda cyane nubwo ataranyemerera. Yego. Bahembe guteguje hakiri kare. Uzibeshye ngo ugire icyo umuvugaho. Mbese. Uwo mukobwa ni uwembere na mbere. Nuwahehe. Mubwira mbere ya byose. Uzabuhamenya ariko. Ubwo se mbere yo gukunda yari kubanza kumenya iwabo. Cyane nyine. Ukabamenya nyine. Uramanza ukamenya umuntu. Urumva. Ukabona kumukunda. Mbonye icyo tuzapfa. Apfa mbese. Ngukumbuye cyane umbabarira ahubwo mama rwose ubundi weekend yari ikwiye kujya igera nkaza ariko nahisemo kwiga ntacyo mwana wanjye kwiga nibyo ngombwa nase nufite amatsiko y'ibanga nakubwiye nzakubwira naje sugira ngo ndacyagira amatsiko ahubwo ko ngira amazinda mwana wa ushobora kuba usigaye ugira amazinda cyane koko ko ntakubonye ariko nkukeneye nakinyoye sinakibagirwa nibwo buzima bwanjye mama mbana n'umukobwa mwiza wa mbere inshuti akitwa umukundwa namubwiye ibyacu rero ndavuga ibyanjye nawe kuko we nanjye buturi umwe mama aho ntugenda ubivuga mu kazi bityo bakazagutera icyizere mwana wa umukundwa turakorana turabana turi inshuti mbese nabonye umuvandimwe mama yewe twanumvikanye ko tuzajyana iwanyu kuri wa munsi kugira ngo nuhungabana tuzagufasha kuko afite amahugurwa mu byo gufasha abahungabanye yewe nawaye agakoko ibikomere byanjye turabana tukamenyana ibyo guhungabana sinzi uko byaba byagenze mukundwa rero yaramfashije cyane anamperekeza kwa muganga none mama imana yaradufashije ngewe sinanduye mana we yo urakoze mana we urakoze nzamuye ibiganza we ntagwanduye mwana wa mama wirira si ibyo rwose icyo wari utegereje kinezeza umutima wawe si icyo watinye kumenya ukarinda gutoroka ngo abaganga batagushakisha bakampima ugasanga nyifite nawe mfite ngo mama haleluya haleluya nyagasani mana ushimwe uri imana ikomeye mana we urakoze mana ubu nagushimira iki we yuuu naguha iki mana we kuko karofuro wanze gusomaho umuko wishaka kungerageza rwose Filipe arashaka reka Filipe bahorate arashaka kureba ko ibyo uvuga uri mu kazi nyine ari ukuri aha ni mu rugo si mu kazi rata kandi nanjye nkwaka kamwe sinyankariye nusura akagusengerera rwose ariko jyewe ntabwo nakanywa ndanywa amazi nta kibazo none se Filipe mbaha umwanya muganire sugira ngo ibyo tugiye kuganira ni ibanga cyane ko nakeka kwisi hari ibanga ngira kuri wowe songa keretse niba hari icyo umisha ariko njyewe urabizi singwisha aha ntabwo uhisha iki koko ko niyo surange yanukije ko nza nkabikubwira yakunukije gute ntabwo agashaka tuzabana ejo bundi ndamusaba kanyuma n'impamo y'imana arambaze wakwitoze se ubundi ubusa nkusabira iki naretse koko kazi wacu ari wahabonye urwenya gusa nk'iyo munukije ni ukuri
Eka sombo ya tayo mwuzo. Niyo rero muko. Eka sombo ya tayo mwuzo. Niko muko. Taram. Uri shuti ya Clarisse kandi arakwizera ukamwizera. Cyane rwose. Niba uri shuti ya yizera akaba ntacya guhisha. Niki cyatumye musaba umwanya ngo tuganire. Akawuma n'umutima mwiza. Twageraho tugiye kuganirira. Clarisse agaturika karira. Akarira kumuhoza bikananira. Kugeza ubwo musaba akahaguruka tugatandukana ntacyo tuvuganye. Philippe ndakumva. Ndumva ibyo ari uzabikwibwirira. Kuko impamvu yabimutewe yarakemutse. Ariko ni ubwo ugomba kubikwibwirira. Nyamara umukobwa azi gusubiza. Ariko kuko ubundi kuki wagiye kwigasha. Kubera iki? Ubwenge Imana yaguhaye bwari buhagije. Philippe arashobora kuguteranya na mushuti wawe. Philippe, ntacyo nakumarira rwose. Keretse ubwebigire uburenganzira. Kandi yahise ajya no muri konti yigira iwabo. Ubu nta nubwo azi ko mukumbuye. Wakubwira uko nagukumbuye? Ngongo iki muko? Ajya nkumbura se yarabikubwiye? Muriji, umfuye koko sinajya mu ijuru. Ibyo bimenywa n'Imana sha. Byakinguka nkinjira n'ukuri. Ubu mutima wanjye urakeye. Ikihunda kimaze imyaka irenga 20 kibuditse cyareyutse. N'ubu mu mutwe wanjye ndacyagira hanya nkumva urusaku rw'amarira yaririwe wanyu mukamurere. Kandi nanone agakurikirwa n'indirimbo nyinshi umukecuru wawe ashima Imana. Kubona mama afata ijambo akansaba imbabazi. Akavuga ko afite uruhare mu byambaye nubwo yirenganya. Ararufite mukamure. Ararufite n'ababyeyi banyu umva babyumvireho. Iyo udakuru umubyeyi wawe agutera ubwoba, wari kumwegera ukamubwira ikibazo wagize, ariko yari yaragukanze. Uzi kugira ngo bimbeho nzi ko mama yatubwiye ko ari icyaha kibi kuruta ibindi. Nkavuga nti namenya ko bankoze bazanyica birangire. Nibyo kose yakoze rero nyine. Byatumye n'uguhemukiye adahanwa. N'ubu murumuna wanjye ntaremera ko Clarisse ari umwana wanjye. Arampamagara akambwira ngo mbwize ukuri. Ntiwatiye uriya mukobwa ukamuzana kugira ngo ugaragaze impamvu y'imyaka umaze waratorongeye. N'ukuri ntarabyemera. Barakubwiye ngo ntiwabyara umukobwa mwiza kuri iyo urababeshya se. Ubu nzajya nsura iwacu maze nabo bansure. Mbese muri make ngize umuryango. Ni umwana wawe riga. Nubwo agifite igikomere cyo kutamenya se n'inkomoko ye. Kugira ngo hatazagira ukeka ko nagushyizeho igitutu cy'uko nkuyobora. Akira urwandiko rwose. Akira Clarisse. Ibi ni ibiki wakoze Philippe? Kwakire nasize akazi. Sinakomeza gukorana nawe dukorera ikigo kimwe kandi nkuyobora. Urwo ntirwaba ari urukundo. Yaba ari umuyobozi ushaka kwigarura umutima w'umukozi ayoboye. Yitwaje icyo ari cyo kandi atari ko bimeze. Ufite akandi kazi se? Nta kandi mfite. Ariko sinzatinda kukabona. Nakoze ibizamini ahantu habiri sinzaburamo aho nkabona. Ubu se Cyprien azavuga ngo iki koko? Cyprien arabizi ko ngukunda. Niwe muntu wa mbere nabibwiye. Nikubona naramubwiye ngo uyu mukobwa nancika nzaba ndi indangare. Kuki mbona gusa? Ntiwibuka se ko twabanje kukubura tukagera ubwo dufata icyemezo cyo kugaha uwabaye wa kabiri. Hakarenze inzitizi z'uko wamurushije amanota menshi tukarindira iminsi itatu. Ndabyibuka. Umunsi nagombaga kuza gutangiriraho akazi nasaga n'uwagwiriwe n'ijuru. Gute se? Ubwo mama yambwiye ibye nanjye. Niho hafi intandaro yo kuza mu kazi ukagakora wicecekeye. Ukaba igihe kitari gito uvugana n'umuntu umwe wenyine. Umukundwa twari tuziranye binahuza n'uko dutangiriye akazi rimwe tujya no kubana mu icumbi. Yego. Kandi buriya hari nta muntu uceceka. Yaranshukuzaga pe. Yaranshukuzaga cyane. Bigeza naho biba ngombwa ko mbimubwira. Maze hagira umusore ushaka kukwigira hejuru tukarakara ukenda kumwica. Sinagira rero numvaga nafite uburenganzira bwo gukunda no gukundwa Philippe.
nibyo nubwo we waje urundi wundi wanyegera buri gihe umutima ukanje koko se nukuri kandi nari ngifite ubwoba bwo kwipimisha umukobwa ahora nyinginga ngo tujyeyo nka byanga tekereza ariko ibyago nari mpuye nabyo karame wari kunyemerera kugukunda iyo usanga ufite virusi itera sida sinari kubyemera Philippe wari kwemera karare kuko nari naragukunze nkikubona kukwikura mu byari kongora ariko Philippe wari gukunda umukobwa ufite icyo kibazo ukamera kubana nawe ute koko kubera ko ngukunda hanyuma se tukabana dute twari kubana yewe rero kuko nanjye ngukunda sinari kukwemerera pe wavuga uti twari kubana tukajya dukoresha uburyo bwo kwirinda ko nkwanduza ariko ibikomere ngendana birahagije sinari kongeraho n'icyo mu gihe wowe wari kunanirwa kwifata nkakwanduza hasingizwe Imana yo mu ijuru yakurindiye mu nda ya mama wawe ikakurinda akakubyara ikakurinda akakonsa ntiwandure mukunzi wanjye umukundwa yakubwiye ko namubajije impamvu cyagihe wariza akanga kumbwira nawe agirayo kugeza atakubwiye ko yari abizi nari mfite ubwoba ko nitujya kwa muganga dusanga naranduye nyine nkahita ngukatira sinari no kongera kukuvugisha ariko ubu ko ari ukwihakato kandi njye ntakagwaye karari mbabarira Philippe rwose wenda duhuje ikibazo byari gukunda ariko tutagihuje njye nawe byari kuba byanze nyine nkihamanira na mama wanjye mu rugo iwe karari ndashaka gusura mama wawe nkamushimira ko yabyaye umukobwa mwiza wanyuze umutima wanjye nkamushimira ko atumviye inama y'uwamuteye inda ngo apfakaze tekereza ubutwari bw'umwana w'imyaka 15 Philippe wahisemo kuva iwabo akajya gushaka akazi ko mu rugo ahantu atazi anatwite akarunda udufaranga ku buryo nyuma yo kumbyara yatangiye kwicururiza buhoro buhoro ariko ntagora bamugiriye neza ahubwo imibereho ya mama wawe impaye igitekerezo karari mu kazi dukora no gukangurira abayobozi b'inzego z'ibanze gukurikirana abana b'abakobwa babonye mu midugudu yabo batazi aho bavuye ni ukuri bakurikirana uwo mwana wari ugeze aho batazi aho avuye atari mu ishuri abandi biga mama yari kurenganurwa kuko nubwo uwo mugabo wambyaye atakiriwe mufitiye inzika ku mutima Philippe yahohoteye mama wanjye yamwiciye ubuzima yamutandukanyije n'umuryango Philippe kuba atarahanwe bizahora bimbabaza ni igikomere nzajya ngendana karari karami mukobwa nikundira mbabarira uturi uwo mutwaro birashoboka birashoboka inkomoko yanjye ntiyahinduka Sheri yahinduka ariko niba unkunda uzajya umfasha twigisha abana b'abakobwa kudaceceka igihe bahohotewe bagasambanwa cyane mama yabuze uburenganzira bwe yabuze ubutabera kuko atavuze ni ukuri nzagufasha karari nzagufasha pe oya rwose ubwiye abana nabi Hakizima ariko iki gihe mufitiye umuhungu wacu kuko mukesharo nubwo ibyo atekereza mutaba mubitekereza kimwe wamugarura mu murongo utamubwiye amagambo mabi nabivuze kandi ndanabisubiramo niba Philippe yashaka kunsebya mu bantu bakomeye twabanye abantu twakoranye inshuti zanjye tuziranye zose azibana nanjye Hakizimana nzibana ntiwavuga urwo itabanje kumwumva Hakizima kumwumva rwose ariko mubaze mukesharo ndakumva ubu sizi inkomoko yawe sizi data bukwe nkamenya na mabukwe nkamenya umuryango ukomokamo nawe uvuka urahazi nyine kuko nagize amahirwe yo kuhagira ntawe ibyara rero niba ari ibyo ntawe ibyara rwose none se we yakubwiye ko umukobwa akunda yibyaye cyangwa yakubwiye uburyo yavutse ariyo mpamvu atakubwiye amazina ya se kuko batayazi buriya agiye mbwita ubutiriganya uranyumva gute se nubwo umuntu yagutenda ntakwiteho wabuze uko yitwa mana yanjye rwose twibitindeho tutabipfa Hakizima uva ko mushyigikiye da rwose niba bazi ibisekuru uriya mukobwa azavuga iki muhira nawe twabwirwa n'iki niba nta sano bafitanye twabwirwa n'iki se niba uwateye inda nyina atari murumuna wanjye wagiye iyo ngiyo iwabo ashakisha ubuzima muri barumuna bawe se
haruzi zizo ngeso zo kugenda basambanya abana b'abakobwa nyina wange n'urugero nari nguhaye mfite barumuna wange tuvi ndimwe urumva kuri data mfite abo kwa ba data wacu mfite abahe n'abahe n'abavahe nanjye none se niba atamuzina ngo arivuge twagwiba n'iki niba nta sano bafitanye Hakizimana wishakira impamvu aho zitari rwose umwana niba yarakunze undi baha amahoro ariko icyubahiro cy'umuryango ntukireba ntirakireba kibera ntiyaduhesheje ishema ejo bundi akasuzana umukasana wo kwa ambasaderi ntiwari wishimye se none se kubwiye ko Filiberi narongora umukobwa yakunze ntazishima umubona uko atazanywa kwa ambasaderi ntateye woroshya ibintu umukasana wacu wabonye adafite barumuna be beza rwose beza rwose bari babereye bambariye abageni nakubwira nifuza akabenga uko n'umwe muri bo eeeh none aragiye azanye umukobwa ngo ngwengwengwe ngwengwengwe yewe ntibishoboka kwa Hakizimana ahubwo uriya mwana wari ukwiye kumukunda Hakizimana kuko sebukwe niwe se yaba abonye amva mbese ahubwo azagenda abanza nijya umuco ubundi yagombaga kuza ahangaha yaraganiriye na nyina azi neza ngo ndi nyirande wande wo kwade wahe wowe ibyo byose akabimenya reka nyine ibyo uvugura bizi ko nta shingiro bifite ndakwingiza umukobwa genda umwinshi njye kandi arakumva nkubwira ko nanjye yanze kumvugisha Filibe ubuse nkora iki koko nsaba uruhushya musange mu cyumba cye sinzi ko biri bugukundire ni ukuri sindabona umusore winjira mu byumba by'abakobwa jya kongere kubayobora ndamwikubite mbe ndamupfukamira rwose yagiye ku mabwiriza garuka ariko Filibe ubwo ugiyehe koko uriya si umuyobozi se ngiye kubimusa uriya si uyobora hano yewe garuka umukobwa ndumva ugiye gusaruza ihangane yewe ko wagira ngo isi yarangiye neza neza iminsi ibiri Karalisa atamvugisha muhamagara ntanyitabe nanamwandikira ntasubize nasa hano ntasohoke akaba atajya no ku kazi kuri njye isi yarangiye nanjye urarana nawe arira ndihanganye ararira umukobwa byose ni data papa wawe mwihanganire abantu bose ntibatekereza kimwe Karalisa yambaburiye ko kuko mukunda nkamukunda uko ari n'ibyamukomerekeje ko mbyemera tugafatanya urugendo rw'ubuzima muzi neza ntazirahira data ngo adakomereka wikwirenganya kandi na Karalisa wimurenganya vuga umwanya wo kwakira amagambo papa wawe yamubwiye uzi ko numva narivuze hano kuko atamvugishije ni ukuri kuva mwavi wanyu uko yinjiye akaryama kiyorosa ntashaka ko tuvugana icyo naraye nkuze namuhaye icyayi n'umugati ku ngufu nabwo ni uko nabanje kumucyurira ko ashaka kwiyahuza inzara mama we akazicwa n'agahinda akabura umwitaho mu gihe aribwo yari amukeneye cyane ubwo rero navuze mama we ahita abyuka vuba nk' icyayi arya n'uwo mugati arongera araryama wambabariye kuko ukajya kunyire ko wakuriye nkamusaba imbabazi ahari ko yanyemerera ko nta tegeko na rimwe ridashyirwaho n'abantu nawe akaba ari umuntu ndamubwira byose ntacyo muhishe agemerere ninjire mpumurize umukunzi wanjye ariko uguzi ko mama wamuhamagara kuko buri nimugoroba baravugana nyine akiyumanganya bakavugana nk'aho adafite ikibazo bivuga ngo ntashaka kubabaza umubyeyi we tekereza nuko ibyo arabizi neza ko abisangiye nawe umubabaro barawusangiye byumva ariko umukuru mama we yatewe inda afite imyaka 15 yonyine ayiterwa n'iyo nyamaswa y'umugabo atanamenya amazina yayo uretse ibyo bamuhimbaga ry'ubucuruzi imutera ubwoba ko nayivuga azamwica ashaka akayikuramo wumva ibikomere uwo mubyeyi afite njye ndabyumva cyane Filibe ahubwo sinumva impamvu papa wawe we atabyumva abyumve ntabyumve Karalisa ndamukunda umukobwa nta muntu n'umwe kuri iyi si wazamumbuza uramukunda ndabizi Filibe kuva bavuga ko niyo usanga Karalisa yaranduye ari gukomeza kumukunda nabonye ko umukunda by'ukuri abakunda abandi bakemera kubitangira gutyo ni bake cyane mbe nari namuramaye gusa njyewe iyo bibo nari kubagira inama yo gukurikiza inama za muganga nta kindi nshaka kumva ndashaka kuvugana na Karalisa umuyobozi nabyanga ndisaza hano nyoberwa ubundi masiri bandi ariko watuje mukamure mukanya umenye ikirahuri none ubwiye sahani y'ibidongo ntubu yimenye nayo ndumva ntazi ukomeze muri njye muri gihe niba ari ibyishimo niba ari agahinda sinzi uko nabisobanura ni ibyishimo bivanze n'agahinda shaka
birashoboka ariko reka ndebe ko abakobwa bawe batetse neza tutaza gusebama mu bakwe wa icara hari wongere kuhava mu kamurega icara hari rwose abana bari mwize guteka neza urabarusha guteka ariko se wamuga niko mugwa neza yize guteka ndajya kumuhagarara hejuru nshaka iki uziko wagira ngo niwe baje kurambagiza ama urandenganya sinigeze ndambagizwa ngo menye uko bimera ntawe wari kuba wemeye kuvugisha umusore watekerezaga kukuvugisha umwukaga inabi erega nawe niyizi murigi nari nzi ikibazo mfite n'inshingano zo kurera umwana wanjye neza ahubwo iyo umukobwa wawe atava hano umenye tari gutuma hari ukandagira hano aje kumurambagiza n'ukuri akiga mu mashuri yisumbuye wazaga namurebaga nabi ntazagaruke ndakubona ariko ageze muri kaminuza naraganjwe da uraganzwa rwose bakamusura usanga acungira hafi aho ariko uribuka umugabo nakubise umwuko muri bye uziko nabyibukaga mukamwe aramusekuye rwose yawe ndabyibutse n'ukuri yawe Karisa yari afite nk'imyaka 12 ndabyibuka uwo mugabo yaratiriwe niba ari isuka niba ari ubutanda asanga ndi mu gikoni Karisa yari yicaye hafi aho afite ibitabo yiga niko nari namumenyereje kwicara hafi aho ngo akarebera ku rumuri rwo mu gikoni agasoma yigosha nuko numva aramubwira ngo umaze kuba gakumi undarikire kandi uri mwiza nka mama wawe nasohotse n'umujinya mpita mukubita umwuka nukuri ariko uziko nibutse urubanza rwawe wakubise umuntu umwuka mukamure nukuri nanjye sinzi uko byagenze kuko byabaye mu kanya gato nabanje gutekereza nahise nibuka ko cya kigabo cyamfashe cyabanje kumbwira ayo magambo abiri umaze kuba gakumi uri mwiza maze mpita murundi umwuko nuko Karisa yari umwana nyine yari gutekereza byinshi ibikomere umuntu agendana bitonekwa n'akantu gaterega muvandimwe nagira ngo mucishe make dukomeze murakoze abanyu ariko ntimusinde njyewe rwose ndumva karimo tu uyu mugoroba rero ndishimye kandi ndababaye umubaro wanjye ndawusobanura n'ibyishimo mbibasobanurize ariko ndahera kubyishimo Fiber umukozi twakoranaga umukozi mwiza inshuti y'abantu benshi bari ahangaha rwose bitewe n'uko bakoranye neza umuyobozi mwiza mbese navuga intangarugero kuko yayoboye imishinga itandukanye muri iki kigo akayiyobora neza murabizi mwese uko mwakoranye ni muhamashyi rwose murabizi mwese uko mwakoranye abo yayoboye mu mishinga itandukanye yabikorera muri uyu mujyi ndetse no hanze yawo uko mwakoranye mwese murabizi nishimiye ko yagiriwe icyizere akabona akazi keza nibyo kwishimira rwose ariko umubabaro wanjye navugaga namwe murawuzi kubura umukozi nka Philbert mu kigo nk'iki ngiki ni igihombo kuko nk'uko mubizi ba Philbert ni bake pe ndabeshya se nitwe tubizi yayoboraga muyobozi ni ukuri nta muntu uyobora ni neza abakozi ashinzwe nka Philbert umukungu arabyivugiye abenshi bazakumbura uko yayoboranaga ineza abantu urwenya rwe mujya gukorera mu ntara ndetse na rya jwi rya ririmba ntabwo tuzabyibagirwa rero Philbert nkwifurije amahirwe mu nshingano nziza ugiye gutangira urakoze cyane aho uzakenera inama zanjye nka Cyprien ndahari rwose ndabashimiye rwose kandi uzakenera wese muri iki kigo arahari tuzakomeza dufatanye pe sinasoza rero nasabye abantu muri aha ngaha mwese ngo ntihazagire n'umwe ubura mu bukwe bwa Philbert na Clarisse atarwaye cyangwa se atapfuye bose mwese muzahaboneke neza wamaze kwitegura
ahubwo mwatinze. Ndahubwira umukundwa gufotora ngerereza ifoto rero. Yibeshya kanakoherereza umwe muzo yamfotoye yambona. Yewe numva nkumbuye gukunda utengera n'ushinjagira hagati y'abakobwa wahisemo ngo bagukekeze Sherine. Ariko uzi ko saa tatu zibura iminota mike nkaba numva wagira ngo uracyari mu rugo Philippe. Kandi ndi hano mu marembo y'iwanyu. Wimbeshya tutarangiza kwitegura we. Niyo mpamvu nyine bataratwakira. Philippe urabeshya. Nyamara sinkubeshya karere. Aka kanya natangira kwica ibyo twumvikanye harimo kutazakubeshya koko. Baze mbwira niba papa wawe yavuye kwizima kemera kuza. Yaje nyine. Urumva iyo ataza ariko yari gukira mukesha rugo. Ariko uzi ko uzatuma mvuga mabukwe mu izina wese. Ngaho vuga mu rugo wazi. Ndanze winshuka. Umva urankerereza amazi usange ntaritegura. Umva mukunzi wanjye. Ndakumva. Usanzwe uri mwiza nubwo batagusiga ibyo bagusiga rwose wanyura. Kuko n'ubundi usanzwe waranyuze. Kandi Philippe, nukererwa uri kuri telefone n'akazi kawe. Nari ngukumbuye rega none wanze no kumpa ifoto. Ngaho webwira songa gufotora umpi yawe. Nanjye ndabyanze di. Icyo nzi ni uko waberewe kandi ukeye ku maso no ku mutima. Karari. Karambi. Mukobwa narembewe ndaje. Ngukure iwanyu nkuza ni wanjye tubane ngukunde. Nguhundagazeho urukundo ruzakwibagiza bya bikomere. Watangiye kubinyibagiza Philippe. Nibyo. Ko nkunda ukundi utitaye ku wanduwe n'uburyo navutsemo birampagije. Nanjye nzirinda icyakubabaza nk'uko mbirinda umutima wanjye. Ubukwe bwiza mwana nkunda. Bezo bayi nawe mukanya mwa. Nawe ubukwe bwiza butazibagirana mukunzi. Nawe mukanya. Sinzira hakisima. Mfabese. Nari gusinzira utaraza se mukeshuru. Mushiki wawe yarandaranye neza neza twari tukiganira. Nane mpamvu naherukanye. Uzi ko tugeze aho dutinze nkagira ngo urabashakire aho baryama uhituza. Ndategereza reka da. Yewe natangaye cyane nanjye. Buriya natariye ngo yigishije uriya mukazana wacu mu mashuri abanza. Ngo ari umwana w'umuhanga cyane. Yabimbwiye. Igitangaje rero yabonaga ngo asa n'urerwa n'undi mwana akagira ngo ni gakuru ke disi kandi ari nyina. Mukesharu. Naganiriye nyuma y'ibiganiro twagiranye n'aba mubyeyi twazanye baje gutaha ubukwe bw'inaha. None nakugarukiye rwose. Kandi uriya mwana nkwiye kuzamubera se pe. Ntiwumva se? Yarakomeretse cyane we na nyina. Kandi rwose abantu babi nk'umugabo wabyaye uriya mwana bakwiye gucika mu gihugu cyacu. Bagacika burundu. Bazacika twese dufatanije hakizima. Cyane rwose. Kuko wumvise ko uriya mubyeyi yavuze ko ba mwana wacu uriya bari baramubuze. Banazi ko yapfuye. Yewe nyina yararize imyaka myinshi. Ababajwe nuko atihambiye umwana. Numva. Yewe. Naho uwo munyagwa yaramusambanije amutera ubwoba atinya kubivuga ararorongotana. Ariko niyo byavugirwa ubukoko. Ni ku maradiyo ngo nzajyeyo ndangurure se. Ngira abantu bose. Ababyeyi begera abana babo babagira inshuti. Ku buryo nta na kimwe babahisha. Baganirize buri munsi. Abana rwose mbamara ubwoba. Mbabwire ko ariho ubuyobozi na polisi. Irahari. Irabegereye rwose kandi ubegereye ukabatungira agatoki. Bene uwo mugabo ntacyo yabasha kugutwara. Kata ntaho yahera. Abagabo b'inkozi zibi basambanya abana bakabatera izo nda. Bakabanduza n'izo ndwara. Tubamagane. Mbabwire ko ibihano bikaze bibategereje. Njye ndumva dukwiye kubivuga. Ahantu hose haba ku maradiyo mu nsengero mu mamodoka atwara abantu benshi mbese ahashoboka hose tubamagane. Burya kuko ntidukwiye guceceka ibikomere tugendana. Muri uyu mukino ibikomere tugendana wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Clarisse mwakinwe na Mukeshimana Jeannette Philibert mwakinwe na Twagirayeze Evariste Hakizimana mwakinwe na Tuyishime Jean de Dieu Mukesharugo mwakinwe na Mukamusoni Josephine Umukundwa mwakinwe na Mugeni Aime Songa mwakinwe n'Imana Ishimwe Samuel Cyprien mwakinwe na Ndabananirwe Ma Jean d'Ora Croix Murigirwa mwakinwe na Murizaboro Marie Antoinette naho Mukamurenzi
mwamukinyo na nyirarukundo Beatrice umutozo w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodi uwafasha amajwi abakinnyi ni Abukuba Huya Saint ni mugira ijoro ryiza